ndagusuhuje kandi twifurije ibihe byiza uri hose twabwiye kubana nanjye ndakize Fred. Aho uri hose ku isi ushobora kuba warumvise byibuze rimwe umusore witwa Papa Legend OG, waba uri umunyamurenge, waba uri umunyafurika ndetse no mu wundi mugabane wari wo wose kuri iyi si dutuye. Ni umusore muto ariko utari gito, ni umusore umaze kwandika amateka mu bwoko ndetse no ku isi. Ni umusore umaze guha agaciro urubyiruko rw'abanyamurenge, ni umusore wazamuye icyizere mu rubyiruko ruritinyuka ndetse n'impano nyinshi ziramenyekana. Amazina ye yitwa Johnson Kwizera, gusa yamenyekanye ku izina rya Papa Legend OG. Ni umusore w'umunyamurenge ukomoka mu muryango w'abasinga, akaba ari umubyeyi w'abana babiri ndetse na mama wabo umwe. Gusa ushatse wamwita Nelson Mandela w'abanyamurenge cyangwa se ukamwita Nehemiya dusoma muri Bibiliya. Soma neza Bibiliya uramenya impamvu mbagereranyije. Ni umugabo wakoze ibikorwa by'ubutwari tuza kugarukaho mu kanya. Ni umugabo reka mbimwite arabikwiriye, kubera ko umuntu si inyama n'amaraso, ahubwo umuntu ni ikibyihishemo. N'umwana wavukiye muri Congo ndetse aranahakurira ndetse no mu bindi bihugu bya East Africa ku Rwanda ndetse na Kenya. Gusa kuri ubu ngubu akaba abarizwa muri Amerika, USA cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yahimukiye avuye muri Kenya mu karere ka Kasarani. Aho ngaho akaba ariho yari atuye akiri muri uyu mugabane wa Afurika. Gusa byagorana kuvuga Papa Legend OG utavuzemo Dr. Sam K. Dados, kubera ko ari abafatanyabikorwa mu bikorwa byinshi Papa Legend OG amaze gukora cyangwa se amaze gutegura. Gusa uyu Sam K. Dados nawe tuzamugarukaho mu kindi kiganiro. Rero tukaba tugiye kugaruka ku bikorwa Papa Legend OG yagiye akora bitandukanye ndetse no mu bihe bitandukanye, ndetse akaba ari ibikorwa byafashije abantu benshi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Reka duhere ku gikorwa cya Miss Mulenge East Africa. Iki akaba ari igikorwa cyabaye mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2022. Iki akaba ari igikorwa cyatumye abakobwa b'abanyamurenge bitinyuka ndetse babasha kwisanga muri sosiyete kimwe n'abandi, bigizwemo uruhare na Papa Legend OG Johnson Kwizera, ndetse yewe n'abageze kuri iyi ntambwe yo kuba abamisi bafite ibikorwa byinshi byiza bifitiye ubwoko akamaro. Igikorwa cya kabiri ni igikorwa cyiswe Mulenge Awards. Ni igikorwa cyari kigamije guteza impano z'urubyiruko rw'abanyamurenge imbere ndetse no kubaremamo icyizere. Iki akaba ari igikorwa cyabaye mu kwezi kwa 12 mu mwaka wa 2022. Kikaba cyarabereye mu gihugu cya Kenya, mu mujyi wa Nairobi. Iki kikaba cyari kigamije gushyigikira impano z'abasore b'abanyamurenge, aho abatsinze amarushanwa bahabwaga amadolari 300. Ikindi gikorwa ni igikorwa cyo gufasha abapfakazi b'abanyamurenge batuye mu mujyi wa Nairobi. Iki akaba ari igikorwa bari bafatanyije na Dr. Sam K. Dados ndetse n'andi marushanwa yiswe Business Idea Presentation, aho abatanze imishinga yahize y'abandi bahabwaga amafaranga yo kugira ngo biteze imbere. K'abanyamurenge wabaye wa mbere yahabwaga amadolari 500, wa kabiri yahawe 300, kugeza ku wa gatatu wahawe amadolari 200. Aha bakaba bari bafatanyije na Dr. Sam K. Dados, ndetse bateguye n'andi marushanwa bise Mulenge Go Talent, yaragamije guteza impano z'urubyiruko rw'abanyamurenge imbere. Ibi n'ibindi byinshi nibyo uyu musore amaze gukora ndetse akaba agikomeje gukora. Reka tumwifurize akazi keza ndetse no gukomeza gutekereza neza ubwoko. Reka ngushimire
we wabanye nanjye kugeza ikiganiro kirangiye, ndetse ngusaba no gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo tujye dukomeza tubane no mu bindi biganiro bitandukanye. Wakoze kubana nanjye.